Yes, tubahay ikaze rero muri ikigitondo cyo kuri tariki ya karindwi z'ukwezi kwa aandatu23 abasikire bakuru barimo mejagn aloys muganga na brigade general mutinda birukanywe mu ngabo z'u rwanda rdf perezida paul kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u rwanda rdf yirukanye mu gisirikare abofisi 16 ngabo barimo mejae loys muganga na brigade general francis mutinda sirire major aloizi muganga yahoze ari umugaba mukuru w'inyiragutabara guhera mu gushyingo bibiri na cumi n'umunani umwanya yavuyeho muri mata bibiri na cumi n'icyenda ubwo yagirwaga umuyobozi ushinzwe ishami rya gisirikare rishinzwe ibikoresho burigadeje ntare mutinda yahoze ari umuyobozi w'agateganyo ushinzwe iperereza ryo hanze ry'igihugu mbere yo kuvanwa muri izo nshingano muri bibiri na cumi n'umunani birukanywe kandi harimo abandi basirikare ijana cumi na batandatu ndetse n'abandi ijana cumi na babiri amasezerano yabo y'akazi muri aradiyafu yara araseswa nk'uko itangazo ryashyizwe hanze n'ubuyobozi bw'ingabo z'u rwanda ribigaragaza ni itangazo ryasohotse mu ijoro rishyira kuri uyu wa gatatu tariki ya karindwi kamena bibiri na makumyabiri na gatatu nyuma gato y'inama y'abaminisitiri yayobowe na perezida paul kagame ntabwo hatangajwe icyatumye abo basirikare birukanwa cyangwa amasezerano yabo ahagarikwa icyakora ingingo ya karindwi y'itegeko nomero mirongo itatu n'umunani bibiri na cumi na gatanu byo kuwa tariki mirongo itatu z'ukwezi kwa karindwi bibiri na cumi na gatanu regena igabanya ry'umubare w'abagize ingabo z'u rwanda kubakura ku mirimo bashinzwe kubasubiza mu buzima busanzwe no kubirukana ivuga ko ugize ingabo z'u rwanda ashobora kwirukanwa kubera imyitwarire mibi ikabije imyitwarire mibi ikabije ituma habaho kwirukanwa byemezwa n'umuyobozi bifitiye ububasha kuri ba ofisiye kwirukanwa bikorwa n'iteka rya perezida ni mu gihe ku bijyanye no gusesa amasezerano y'akazi ingingo ya ijana na gatanu y'iteka rya perezida nomero zeru mirongo ine na kabiri z'ukwezi kwa mbere ryo ku itariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa kabiri bibiri na makumyabiri na makumyabiri rishyira sitati yihariye y'ingabo z'u rwanda ivuga ko iyo bibaye ngombwa minisitiri asesa amasezerano y'umurimo yagiranye n'umusirikare ayo masezerano y'umurimo asheshwe umusirikare bireba ahabwa amafaranga no gusesa amasezerano angana na kimwe cya kane cy'amafaranga ahabwa urangije amasezerano iryo teka rivuga ko abo ofisiye ofisiye bakuru bagengwa n'amategeko y'umwuga naho abasoza ofisiye bato n'abasirikare bato bagengwa n'amasezerano y'umurimo bagirana na minisitiri amasezerano y'umurimo agira agaciro mu gihe kingana n'imyaka icumi ishobora kongerwa imyaka itatu meza genero aroize muganga yigeze kuba umugabo mukuru w'inkiragutabara burigade generale mutinda yahoze ari umuyobozi w'agateganyo ushinzwe iperereza ryo hanze y'igihugu bakunze bacu murumva yuko ibintu bikomeje kugenda bisa n'aho haboneka impinduka zikomeye cyane mu giseke cy'u rwanda aradiyefu murabizi neza ko ku itariki ya gatandatu murabizi ko aribwo twamenye amakuru n'ubundi avuga ko generale mubaraka muganga yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u rwanda asimbuye generale jean bosco kazura wari usa naho yari amazeho imyaka itanu murumva yuko ari ibintu bidasanzwe mu ngabo z'u rwanda dore ko bakomeje kugenda bahindagurwa umunsi ku munsi dukomeje n'ubundi ku byemezo by'inama y'abaminisitiri yabaye ku itariki ya gatandatu kamena bibiri na makumyabiri na gatatu yayobowe n'ubundi na perezida paul kagame ni ku kabiri tariki ya gatandatu kamena bibiri na makumyabiri na gatatu inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village urugwiro iyobowe ni nyakubahwa perezida paul kagame inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku itariki ya makumyabiri mata bibiri na makumyabiri na gatatu yo ku itariki ya munani gicurasi bibiri na makumyabiri na gatatu ni inama y'abaminisitiri yemeje imishinga y'amategeko ikurikira umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano y'inguzanyo hagati ya repubulika y'u rwanda n'ikigega mpuzamahanga gitsura amajyambere yerekanye ko n'inguzanyo igenewe umushinga wo gufasha ibigo by'ubucuruzi kubona imari yo kwiyubaka no guhangana n'ingaruka za kovide cumi n'icyenda umushinga w'itegeko rigena inginga ingengo y'imari ya leta y'umwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu na bibiri na makumyabiri na kane umushinga w'itegeko rigenga urwego rushinzwe iterambere mu rwanda aradibi umushinga w'itegeko rigenga komisiyo y'u rwanda ishinzwe ivugururwa ry'amategeko umushinga w'itegeko rishyindura itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange umushinga w'itegeko rishyindura itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imaza z'ibishinjacyaha zishin, umushinga w'itegeko rishindura itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza nimbonezamubantu iz'ubucuruzi iz'umurimo n'iz'ubutegetsi umushinga w'itegeko rigenga ibimenyetso inama y'abaminisitiri yemeje ko amatege amategeko akurikira amateka iteka rya perezida rigenga ikigo cy'igihugu imiburani kibarurisha imibare mu rwanda iteka rya perezida rishyiraho ikigo cy'u rwanda cy'ibimenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera iteka rya perezida rigenga ikigo gishinzwe iterambere rya taransiporo iteka rya perezida rigenga ikigo cy'igihugu gishinzwe gutunganya amasoko ya leta iteka rya perezida rigenga ikigega cy'imari cyo gusana imihanda iteka rya perezida rigenga ikigega cyihariye cy'ingoboka ku bwishingizi bw'uburyozwe bw'impanuka z'ibinyabiziga bifite moteri bigendera ku butaka n'izikomoka ku nyamaswa iteka rya minisitiri w'intebe rigena intego ishingano n'imbonerahamwe y'imyanya y'imirimo ya minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu iteka rya minisitiri w'intebe rigena imbonerahamwe y'imyanya y'imirimo imishahara n'ibindi bigenerwa abakozi b'urwego rw'umuvunyi iteka rya minisitiri w'intebe rigena imbonerahamwe y'imyanya y'imirimo imishahara n'ibindi bigenerwa abakozi b'ikigo cy'u rwanda gishinzwe ingufu atomiki iteka rya minisitiri w'intebe rigena imbonerahamwe y'imyanya imishahara n'ibindi bigenerwa abakozi b'urwego rushinzwe ubu ubutasi ku mari iteka rya minisitiri rigena uburyo bwo gukora umurimo w'ubunoteri kubikorera n'uburyo serivisi z'ubunoteri zitangwa hifashishijwe ikoranabuhanga inama y'abaminisitiri yemeje iteka rya perezida rizamura mu ntera ba komiseri ba ofisiye bakuru na n'abasuzo ofisiye bato ba polisi y'u rwanda hamwe n'iteka rya minisitiri rizamura mu ntera aba suzofisiye n'abapolisi bato ba polisi y'u rwanda inama y'abaministri yemeje politike programme n'ingamba zikurikira amasezerano hagati ya government y'u rwanda n'ikigo nyafurika gishinzwe imiti yo kugira icyicaro mu rwanda itangwa r buri mutungo bwite wa leta bugahabwa ikigo nyafurika gishinzwe imiti ubusabe bw'u rwanda bwo kuba umunyamuryango w'ihuriro ry'amategeko mbonezamubano mpuzamahanga rifite icyicaro i hige mu buhorandi raporo y'igihugu ya gatatu ku ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano nyafurika yerekeye uburengera uburenganzira n'imibereho by'umwana inama y'abaminisitiri yemeje ko abahagarariye ibihugu n'imiryango mpuzamahanga bakurikira ambasaderi madamu enata wes ambasaderi wa leta ya isiraheli mu rwanda afite icyicaro i kigali bwana Majidi safari ambasaderi wa repubulika ya ya kisilamu ya irani mu rwanda afite icyicaro i Kampala. bwana mathewus gelly haye komisiyoneri wa zambia mu rwanda afite icyicaro i idarisilamu bwana na na hemu arahi kani haye komisiyoneri wa repubulika ya kisilamu ya pakisitani mu rwanda afite icyicaro i kigali bwana mayerode salomone damurani haye komisiyona w'ubwami bwa esuwantini mu rwanda afite icyicaro i maputo muri mozambike uhagarariye inyungu z'igihugu porofeseri dokita ananimutu ragendeherane uhagarariye inyungu za repubulika y'u rwanda atimali na dusitate mu buhinde abahagarariye imiryango mpuzamahanga bwana bagnore andreya uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa mu rwanda bwana ashireya jemusikari uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe abimukira mu bindi minisitiri w'imari n'igenamigambi yamenyesheje inama y'abaminisitiri ibi bikurikira raporo y'u rwanda ku byagezweho mu myaka icumi ibanza ku ishyirwa mu bikorwa rya gahunda ya afurika ya bibiri na mirongo itandatu na gatatu bibiri na cumi na gatatu kugera bibiri na makumyabiri na gatatu raporo yitwa ya bibiri na makumyabiri na gatatu rwanda vorontari nasiyonari ivi yu ripoti igaragaza intambwe imaze guterwa mu ishyirwa mu bikorwa by'intego z'iterambere inama y'ihuriro ry'ikoranabuhanga rikoreshwa mu mabanki n'ibigo by'imari ryitwa furentike rizabera i kigali guhera ku itariki ya makumyabiri kugeza ku itariki ya makumyabiri na kabiri kamena bibiri na makumyabiri na gatatu